Niba ipasi yawe yaranduye ukaba ubona yarahinduye ibara hariya bateresha, reka nkurangire uburyo bwiza wayisukuramo. Fata umunyu uwushyire ku gatambaro, noneho ufate ako gatambaro ugahanaguze ipasi usa n'ukuba, nurangiza ufate akandi gatambaro karimo amazi, ako gatambaro wakinitse mu mazi, ubundi uhanagure. Icyo gihe ipasi yawe izongera ise neza nk'uko wayiguze, ukomeze uyikoreshe bitakugoye. Muraho neza nshuti yanjye zo Star 204 TV, ikaze ni kwa Koko wahageze. Uyu munsi turaganira ku buryo umuntu ashobora gusukura ipasi. Ipasi iyi y'umuriro kwa kundi umuntu ayiteresha ikaba yatwika umwenda bigafataho, cyangwa se kumwe igenda yandura yandura ukazasanga ipasi yabaye umukara. Egera hino wumve uburyo ugiye kuyisukuramo bitakugoye ndetse bidahenze, ubundi ukongera ukagira ipasi yawe ikeye isa neza. Uburyo bwa mbere tugiye gukoresha, urafata vinegere, vinegere iyo ari yo yose uzi, uyisuke ku isafuriya, utereke ku muriro uyishyushye. Nimara gushyuha ushyiremo umunyu, ubivange. Umunyu numara kuyengeramo uraza guteruraho, ubwo niba bishyushye cyane uraba uretse, nibimara kugera cya gihe ushobora gukozamo agatambaro ntushye, ufate agatambaro ukoze muri rwa ruvange rwawe rwa vinegere n'umunyu, uhanaguze ku ipasi, ushyire ku ipasi hahandi yirabuye yabaye umukara, uhanagure uhanagure uhanagure, hanyuma nubona bigenda bishiraho, ufate agatambaro gatose winitse mu mazi, ubundi ugahanaguze, iyi pasi yawe izahita icya ise neza, imere nk'aho aribwo uyivanye mu iduka uwo munsi. Ubundi buryo ushobora guhanaguramo ipasi ni gukoresha urubuto rwitwa indimu. Indimu nk'uko mpora mbibabwira ni urubuto rwiza cyane, ni umuti, rufasha kugabanya ibinure mu mubiri, ruvura ibicurane, ni rwiza ku byo kurya, kurunywa mu mazi, ariko niba utari uzi ko indimu nanone ishobora kugufasha mu buryo bw'isuku ndetse unasukura ipasi, nabyo reka mbikubwire. Ufata indimu ukayikatamo ibice bibiri, ibipande bibiri, hanyuma ugakamurira ku ipasi, ipasi hahandi nyine handuye, umutobe w'indimu wamara kujya ku ipasi ugafata agatambaro ugakuba, ugahanagura, ugahanagura cyane ku buryo bivaho, ubundi ugafata agatambaro kandi gatose karimo amazi ugahanagura, icyo gihe ipasi yawe izahita icya rwose bitakugoye. Ikindi kintu ushobora gukoresha uhanagura ipasi yawe ni umuti w'amenyo. Umuti w'amenyo uwo ari wo wose dukoresha twoza amenyo, cyane cyane uyu nyine uyu ukandwa, urafata ipasi ukayishyushya, ukayishyushya akanya gato, warangiza ugafata umuti w'amenyo ugakandiraho, noneho ugafata ikintu cy'igipapuro ugahanagura, ugakubisha wa muti w'amenyo kuri ya pasi ishyushye, nyuma rero urakomeza ugakuba, ibara ry'ipasi rirahinduka rigahita ricya, ugafata agatambaro wakojeje mu mazi ugahanaguza ipasi yawe, icyo gihe irongera igacya ikaba umweru dedede. Ubundi buryo ushobora gukoresha usukura ipasi yawe ni ugufata bicarbonate de sodium, nababwiye ko ari produit nziza utagomba kubura mu rugo iwawe, kubera ko ni produit umuntu akoresha ibintu by'isuku byinshi cyane. Ufata amazi ashyushye ugashyiramo bicarbonate ukavanga, hanyuma ugafata agatambaro ugahanaguza urwo ruvange rwawe rwa bicarbonate n'amazi ashyushye, ugahanagura ipasi yawe ukayihanagura kugeza ikeye. Nyuma rero ufata agatambaro ukagakoza mu mazi meza, ya myanda yose ikavaho, ipasi ikongera ikaba umweru dede. Ubundi buryo ari nabwo bwa nyuma wakoresha uhanagura ipasi yawe, ufata umunyu uwushyire mu gatambaro, hanyuma nurangiza ukube, ukubishe ako gatambaro karimo umunyu, ukube hantu hasa nabi ku ipasi kugeza igihe ipasi iri buke, ubundi ufate agatambaro keza ugakoze mu mazi uhanagure, ya myanda yose ihita ivaho, ipasi yawe igasigara ari nshyashya. Ubu buryo butanu rero nizere ko utazabura bumwe ukoresha, bumwe bukorohera, bumwe bukunogera, kuko ubu buryo bwose burizewe. Kandi ibintu byose dukoresheje hano ni ibintu n'ubundi uhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, ndizera ko mutazabibura. Mwakoze rero kubana natwe, ndakwibutsa gukora subscribe niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kandi niba usanzwe ubana natwe, Imana ikumpere umugisha, ukomeze gukora like, share ndetse na comment, mukomeze mutubwire ibintu twabakoreraho ubushakashatsi kugira ngo mukomeze mugubwe neza, dukoresha ibintu bitaduhenze kandi bidukemurira ibibazo. Ubundi rero Imana ibampere umugisha, mwari kumwe na Koko, bye bye bye.